Reka ndebe umuntu uri gukomanga. Chérie, chérie, bite? Chérie. Tabira, wasanze ari ndi ukomanga? Ubu urabona nawe ameze neza ni. Tabira. Chérie. Ninde wakomangaga? Afashwe n'ibiki? Umeze ute se? Ameze neza. Chérie, nari ngukumbuye. Hanyuma se wari waragiye? Uyu ni nde uri guhobera gutya? Hanyuma icyakuzanye ni iki? Mukamuso, narishutse cyane. Njye nakuruwe n'amafaranga, numva yuko kuza hano ngomba kwishima nkabaho neza. Wakuwe n'amafaranga ese yashize? Amafaranga Narabibonye. aracyahari. None se amafaranga yashize? Mukamuso, umutima wanjye iteka uhora ucira urubanza yuko nahemutse. Wahemutse? Ubu se nibwo byibutse, Cabira? Hmm? Nibwo byibutse? Ese Mukamuso, ugira umutima? Oya, nta mutima ngira. Ngira umwijima, nkagira igifu, nkagira ibindi. Ubwo bivuze ngo inyama y'umutima ntayo ngira nyine. Nese ubona mpumeka? Ubwo nta mutima ngira, ntabwo mpumeka. Ubundi wahanzweho n'abadayimoni, wabaye iki? Ndatashye, ndi kugira ngo ubwire yuko kugeza aka kanya ubu ngubu niwemera kumfasha nk'uko wabimbwiye, uramfasha ariko nabona njya kuryamana nawe. Yes, uracyakeneye ubufasha bwanjye nyine, bivuze ngo uracyankeneye. None wagenda ujya hehe? Ngiye gufata imyenda yanjye nawe. Ahaha, uratase n'ubukene, uzaba mu bukene. Wowe umaze kumenyera kubaho neza, umaze kumenyera kurya neza, kubyukira kuri breakfast.